kongeye kubasuhuza nshuti bavandimwe mudukurikiye kuri Queen Pacy official tubahaye ikaze. Wowe uri mu majyaruguru, mu burengerazuba, mu burasirazuba ndetse n'amajyepfo, turabasuhuje tutirengagije abari mu ntara ya gatandatu, aribo diaspora, abari muri Canada, abari muri Amerika, abari Norvège ndetse n'izindi nshuti zacu zose aho ziherereye hose turabasuhuje. Dufite umutumirwa aha kuri Queen Pacy official, muramubona, ni umuntu rwose usa neza, namwe murabibona. Tugwaye ikaze kuri Queen Pacy official. Murakoze kumpa ikaze mu butaka bwanjye. Ego. Yes. Ntago nanjye nabura gusuhuza inshuti n'abavandimwe muherereye hose, abakunzi banjye mwese ndabayambiriye, mwaka mushya muhire, abatameze neza namwe Yesu abagirire neza. Mbere yuko dutangira rero bantu banjye, hari abantu benshi bagiye babinsaba ngo please uzakore channel, do benshi ariko nkajya neza icyo nzaza kubwira abanyarwanda bavuga ntari abatayari. Ariko I'm back. Naje kuri ubu butaka, kuri iyi mihanda. Please ndabasabye munyere ku rukundo, mukore subscribe, share, comment na like, ubwire inshuti, inshuti nazo zibwire inshuti, tubasangize byinshi kandi byiza. Murakoze cyane. Murakoze kuduha ikaze kuri Queen Pacy official. Nkaba ngira ngo mbwire abadukurikiranye yuko iyi channel yitwa Queen Pacy official, akaba ari we nyirayo. Ako kantu ntago wari ukavuze, wari utwibye, wari uduhaye ikaze ku butaka bwawe. Yes, ariko channel niye ahubwo ndagira noneho muri aka kanya utwibwire, uri muntu ki, bakwita nde, twibwire muri make uri muntu ki. Okay, nitwa Gakorere Pascazi. Yego. Ndi umubyeyi w'abana babiri, ndubatse, mvuka mu muryango w'abana umunani, mfite umubyeyi umwe, undi yitabye Imana, ntuye i Kigali, mu nkengero za Kigali, mu nkengero ku Ruyenzi. Yes. Uri umwana wa kangahe mu bana b'iwanyu? Umwana wa gatandatu. Turi abakobwa batanu n'abahungu batatu. Njye ndi umwana wa gatandatu, ni nanjye bucura mu bakobwa. Mbese uri bucura mu bakobwa? Yego. Yego. Pacy muramwumvishe, aratwibyiye. Ariko Pacy ndagira ngo nkubaze noneho, iyi Queen Pacy official ni channel iteguriye abanyarwanda iki? Abanyarwanda bayitegeye iki muri make? Ni channel igamije iki? Purpose y'iyi channel ni iyi? Abanyarwanda rero nabateguriye mbafite ibintu byinshi byiza cyane kutabicisha irungu. Kuri channel tuzaririmba, tuzatarama gakondo. Ndabizi hari abantu benshi bakunda gakondo nkanjye. Tuzahimbaza, turamye, tuzateka, tuzakora prank, vlog, dusura abarwayi, dufasha abababaye mu buryo n'ubuzima tubamo bwa buri munsi. Ariko ni byiza tubateganyirije gusa. Ni ukuvuga banyarwanda ba diaspora werereye hose, turagushishikariza kutaba kure yicana kwicana. Ndumva rwose ari ntarunga, nta gucikanwa. Wowe aho uherereye hose urabyumvira nawe. Yeah.